abakunzi ba disentensi twongeye kubasuhuza kandi tubifuriza ibyiza no guhirwa mu byo muri mu byose ibyo muri gukora byose tubifurije guhirwa ndetse no kuronka naho muherereye hose kandi ibyiza byose bibagereho niba ari bwo bwa mbere kugeza kuri disentensi wakora subscribe ubundi tugakomeza tukubana ndetse tukanasangira byinshi tukugezaho wanadusura ndetse no kuri social media zitandukanye hose twitwa disentensi wagereye ugakora follow ubundi tugakomeza tukabana aho tukugezaho updates zitandukanye hose tugenda tuzikishaho ducisha amakuru atandukanye cyangwa se bimwe na bimwe ubasha kumenya ugasobanukirwa cyangwa se ukamenya ibigezweho nk'ibisanzwe tugarutse kuri Stade Amahoro igihe cyose tuza tugarukanye cyangwa se tuzanye updates za imirimo igeze aho tugiye kuvuga ku bijyanye n'imirimo yo gutunga cyangwa se gukora neza ibibuga by'imyitozo gusa niba utarakanda subscribe uyu niwe mwanya kugira ngo winjire mu muryango w'abagize disentensi amakuru yose tucisha hano cyangwa se ibyo tuvuga hano bijya bikugeraho ku gihe reka dutangire tuvuga ku bijyanye na Petit Stade dore ko muri ino minsi hacicikanye amafoto agaragaza ibyiza cyangwa se ako muri stade n'imbere bimaze kumera muri Petit turavuga muri Petit Stade aho yavuguruwe igashyirwa ku rwego mpuzamahanga nk'uko mwabibonye rero amafoto ubwiza bwayo ubwiza bw'ibuga birimo byakozwemo bimeze neza yaba ari ibijyanye n'ikibuga nyirizina tapirimo amabara uburyo asa uburyo hameze neza ibijyanye na panier ndetse yaba ari na taburo yandikwaho ibijyanye na resulta z'ibiri kubera mu kibuga cyangwa se uko umukino uhagaze byose bifite isura nziza cyangwa se bigaragara neza ibigezweho rero ubu ngubu kuri Petit Stade nuko yakozwe neza nkuko mwabibonye ibikorwa byakozwemo ni byinshi bitandukanye kuko byari bigambire kushyirwa kuri standard za FIBA Fibari ni ishyirahamwe ry'amashyirahamwe ya basket nkuko tuzi FIFA muri football hariho na FIBA rero ijyanye n'ibyo cyangwa se reberera basket mu buryo bisiyo rero FIBA ishyiraho standard zitandukanye z'uburyo ibuga cyangwa se ahakinirwa hagomba kuba hameze ibiro nibyo byitaweho nibyo byakurikijwe kugira ngo ino Petit Stade nayo ijyanwe cyangwa se ijyanishwe n'igihe tugeze bijyanye no gutunganya igisenge cyarazamuwe kigizwa hejuru kugira ngo habashe kuboneka cyangwa se bijyanye no guhumeka umwuka uhagije ndetse n'urumuri ruhagije bashe kugeramo mu kibuga muri stade cyangwa se mwindani muri ino Petit Stade amashe kumera neza ari byo twita cyangwa se bizwi nka ventilation ku buryo ikorwa cyangwa se ibasha gukorwa mu buryo buri smooth cyangwa se mu buryo bwiza kandi nanone muri ino Petit Stade ibijyanye na technology igezweho cyangwa se twakwita nka ICT nabyo byitaweho bijyanishwa na technology igezweho kuri ubu ngubu kuko iyo basket iri kubaha bari byinshi bigomba gukorwamo cyangwa se bigomba gukoreshwa technology cyangwa se ibijyanye n'ikoranabuhanga sinzi ko twabyita mu Kinyarwanda ariko tubyita ICT yaba ari uburyo amakuru ahererekanywa byose byitaweho rero kugira ngo bijyanishwe na technology igezweho cyangwa se cutting edge technology gusa si ibyo byonyine byakozweho ko yaba ari ibijyanye n'imyanya yo kwicaramo dore ko yari isanzwe yari 800 ariko ubu ngubu hakaba harimo intebe z'imyanya igihumbi twumva ko hari kiyongereyeho kandi ibyo ngibyo turi kuvuga ni izi ntebe zashyizwemo nko hafunzwemo intebe nk'izo muri Stade Amahoro cyangwa se izizwe nko muri zigaragara nko muri BK Arena z'abafana bicaramo ariko turabizi ko muri basket arane babicaye ku kibuga cyangwa se begereye ikibuga aho abakinnyi baba bari gukorera aho hose rero ibyo ngibyo ntago ibariwemo izabariwemo cyangwa se z'igihumbi ni izo muri stade hejuru muri tribune aho abafana bicara usiyo tuvuze kuri Petit Stade ntago twabura kuvuga ku bwiza yahawe dore ko ubwiza yahawe bwayo inyuma hasanbitswe imigongo nkuko kuri stade bigaragara ndetse na Petit Stade na BK Arena harimo ngo harimo imigongo igice gitoya ariko hose ibi byose n'ubwiza cyangwa se n'umwihariko ukurimbisha ibyiza byo mu Rwanda kuko ari umwihariko w'imitako cyangwa se imitakire y'ibikorwa remezo byo mu Rwanda kuko uyu mugongo ni imwe mu mitako yahoze ikoreshwa kera mu gihe cya kera cyangwa se mu mateka y'u Rwanda ibiraka byo biri kugaruka cyangwa se bari kugarura mu gutaka no kurimbisha ibyiza byo mu Rwanda naho ibijyanye n'ibibuga by'imyitozo naho imirimo igeze hashimishije kuko hirya y'ibibuga bya football ikibuga cya football ibindi bibuga nkuko twabivuze bimo biratunganywa yaba ari ikibuga cya basketball volleyball cyangwa se handball byose bino birakorwa nkuko muri kwibona mu mafoto cyangwa se nkuko muri kwibona kuri aho uri kurebera ino video byose urabona ko birimo bikorwa bimo biratunganywa bijyanye n'igice cya beto cyangwa se hano hazashyirwa amatapi byose bino birakorwaho byose birimo biratunganywa sigaye wenda gushyiramo bijyanye n'amapaniye amazamu byose birimo ibyo bisigaye kuko bijyanye no gutunganya ikibuga gushyiramo iyo beto ndetse n'amakorutire nkuko muri kubona murabona ko byagezeho yaba ari n'amatara byose imirimo yarakozwe kuko
ibirimo ikorwa ijoro n'amanywa. Ibi byose rero murabona ko bimeze neza, bitanga icyizere ko imirimo rwose iri hafi gushyirwaho akadomo, kuko murabona ko ijyanye n'asigaye gutunganya cyangwa se kuregretinga ibijyanye n'inyuma y'ikibuga, bazamura itaka baritsindagira, nkuko byose biri kujyanishirizwa hamwe no gutunganya parikingi. Ijyanye na parikingi izashyira iri gushyirwa hano inyuma hagati y'ibibuga by'imyitozo cyangwa se na bike arena, n'ahangaha hahoze ibibuga cyangwa se hahoze ibitaro Centre de Santé ya Remera, murimo murabona ko nawe harimo gutunganywa. Ikibuga cya football cyo murabona ko rwose kimaze kugira isura nziza, gisa neza, kuko kimeze neza, gikomeza kwitabwaho nk'uko ikibuga cyo muri stade indani nacyo kiri kwitabwaho. Iki nacyo murabona ko cyagize isura, kimeze neza rwose, kitaweho neza. Bikomeye imirimo yo gukomeza kubyitaho, yaba ari cyo muri stade ndetse n'ikinyuma hano, imirimo yo kubyitaho irakomeje, irarimbanyije, kuko ibibuga byo bigomba kwitabwaho kugira ngo bigumane karite cyangwa se bikomeze bigire karite yifuzwa. Tubibutsa ko ibibuga by'imyitozo bigomba kubakwa cyangwa se byubaka hashingiwe kuri standard qualité z'ibiri muri stade mu imbere, yaba ari muri petit stade, ubwo turavuga kuri basket cyangwa se na za handball, byose byubakwa kuri standard nk'uko ibibuga byo mu kibuga cyangwa se byo muri stade indani cyangwa se muri petit stade bimeze. Uvuga nimba wakora imyitozo kuri ibibuga byo hanze n'ibiri muri stade mu imbere, byose biba bihuje qualité imwe cyangwa se standard abarizimo. Kandi twagenda tutavuze kuri stade nyirizina aho imirimo igeze uko byifashe, dore ko imirimo iri kugana ku musozo, kuko nk'ubu ngubu bijyanye no gutestinga amatara, uburyo amatara azaba yaka azajya acana, murabona ko rwose bimeze neza, yaba uri buryo mu rumuri rugenda runyuranyuranamo, byose byakozweho kuko twabasobanurira uburyo amatara cyangwa se ibijyanye n'amatara, ko hano hari amatara menshi buryo azajya acanwa bitewe nayo bifuza, urumuri bakeneye azajya aba gutanga komande y'urumuri rukenewe ari urwo rucanwa, yaba ari ibijyanye na y'amatara y'inyuma acana amabara, byose akagenda hatoranywa cyangwa se hatanga komande y'ibigezweho cyangwa se ibyifuzwa, nk'uko muri kubona hano amatara ari kugenda anyuranamo cyangwa se agenda ahererekanya urumuri, byose bizajya biterwa n'uburyo babyifuje n'uburyo urumuri cyangwa se bifuza urwari rwo aba ari rwo rutango cyangwa se aba ari rwo rutangirwa komande noneho aba ari rwo rucanwa. Gusa ikiri gukorwa cyane ni ugutunganya no gukora neza ikibuga cya atletism, yaba ari piste zo kwirukamo cyangwa se abakina umukino wo kwiruka nk'abacamo, yaba ndetse yaba ari abasimbuka, yaba ari abajugunya, abatera imihunda, abatera amabuye n'ibindi bitandukanye, byose birimo biratunganywa nk'uko muri kubona ku mafoto. Harimo imirimo imwe hari aho ubona ko rwose imeze neza, n'ahandi wenda utari wasobanukirwa uko bimeze, ariko byose birimo birakorwaho, yaba ari gushushanya ngo bazajya basimbukira murabona ko biri gukorwa. Ibi byose rero n'indi mirimo yose yo gutunganya igeze ahashimishije, igeze kure heza hashoboka, ibijyanye rero n'ibindi bitandukanye bisigaye bikiri gukorwa, dore ko imirimo iri kugenda ishyirwaho akadomo, tuzagenda tuba update nk'uko imirimo igenda irimbanye cyangwa se igenda isozwa igana ku musozo. Niyo mpamvu rero ukwiye gukora subscribe kugira ngo dukomeze tugendane, dukomeze tubane, kandi ntibyakubuza gukanda like kuri ino video, ugakora share se yewe na comment ku gitekerezo waba ufite cyangwa se wifuza kuduha, byose turabisoma tubicishamo amaso, ibyo dushoboye tugahita tubisubiza, ibindi tukagenda tubategura cyangwa se dushaka ibyo mwadusabye kugira ngo tubagezeho update ndetse n'ibyo bamwifuza kumenya. Murakoze, naho ubutaha, bye bye, ciao ciao.